utanga raporo y'umwaka wose twumve yego yego abaruta n'abaruta kazi harakabaho amahoro ubisanzure na demokarasi aho perezida barafinda sejko yego komera aho perezida barafinda sejko Fred yego zina ry'ishaka abaruda baruda kazi no mu izina yawe bwite perezida barafinda n'inshuti zose zinyotewe n'impindura matwara imiyoborere mu gihugu cy'u Rwanda yego yego impinduka n'impindura matwara mu Rwanda ni ngombwa ni lazima ndabashumuje mbifuriza noheli nziza natwe tubifurije noheli nziza utubwirire n'abanyarwanda bose ku isi yose umwaka mushya muhire birumvikana cyane 2024 yego yego turangiza uwa 2023 mu mahoro noneho undi tuwinjiranemo urugwiro umwaka w'amahoro umwaka w'ibyiza umwaka kugarurirwa igihugu no kubaka inzego z'imiyoborere ziboneye abanyarwanda bose aho bava bakagera amoko yabo yose ahava akagera mu byubahiro byayo ndetse no kubaka izina umunyarwanda w'ukuri ukwiriye ibihe tugezemo akaba ari byo twifuza muri umwaka wa 2024 umwaka rero wa 2023 ni umwaka wabayemo ibibazo byinshi cyane bitandukanye bamwe baburiyemo imiryango y'ababo inshuti n'abavandimwe ndavuga abishwe na FPR Inkotanyi inshuti n'abavandimwe ndavuga abishwe na FPR Inkotanyi abambuwe amasambu abakuwe mu byabo abarenganyijwe n'ubutabera abiciwe mu magereza azwi n'atazwi abakuwemo inyama abagizwe imfubyi n'abapfakazi mu ntambara y'iburasirazuba bwa Kongo aho leta ya Kongo ihanganye n'agatsiko k'amabandi y'ibyihebe kasahuye kakambura igihugu kakanyaga n'abanyarwanda umudendezo wabo ibyo byose bigaragaza ko uno mwaka 2023 ari umwaka wabaye mubi cyane ku mpande z'abarenganywa ariko kandi nanone ku mpamvu z'abarengana nawo ni umwaka utarabagendekeye neza cyane yuko ibihugu byamaze ibihugu bikomeye byari byarabashyize ku ntebe no ku ibere ndavuga Ubwongereza muribuka ibibazo bya Johnson Busingye yego Amerika muribuka ikibazo cya Madrid n'ikibazo yagiranye n'umuryango wa famili Rusesabagina muribuka ikibazo Gatete yagize mu nteko ya ONU ubwo bemezaga yuko u Rwanda nirutava muri Congo ruzabona akimbwa yaboneye mu isoko ibyo biragaragara neza murabyibuka neza iniyo europeyene arise imfashanyo amahanga yose akirukana abambasaderi babo ndetse bamwe mu bambasaderi mu Rwanda benshi bakajujubirwa hasi no hejuru muribuka raporo ya Human Rights Watch yasohoye ku Rwanda ndetse na raporo zose zitandukanye byatumye u Rwanda rukomanyirizwa mu mahanga ndetse n'imfashanyo zagenerwaga n'ibihugu byamaze ibihugu cyane cyane Amerika Ubwongereza Ubudage Ububiligi Union Europeenne byose bihagarika imfashanyo bikupa amazi n'amashanyarazi uyu mwaka rero ni umwaka utaroheye neza Inkotanyi kuko ahantu hose zakandagiraga nta hantu hamwe zikibasha kunywa amazi yo kunywa ndetse nta n'umuntu n'umwe ku isi ukizivugira akazo kabaye akahebwe akabaye nkaka yacuza kakabaca umugani ngo akabaye icwende ntikoga ibyo ni byo bibazo u Rwanda rwahuye na byo muri uno mwaka wa 2023 nuko rero umwaka urarangiye urangizanyije insinzi ikomeye cyane y'amatora cyane ku ishyaka rya
cy'irombo ubita Beto urangije kwegukana amajwi gutsindira umwanya wa perezida wa Repubulika nk'uko yabisezeranyije mu gihe cya kampeni yiwe. Yavuze ko agiye gutangiza intambara ku mugaragaro ndetse iyo ntambara ikazarangira irangije ko nta buye na rimwe rizasigara riri hejuru y'irindi mu Rugwiro. Ayo makuru rero akimara kwakirwa u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda, umuvugizi wayo ndetse n'uwungirije umuvugizi mukuru arinda bararize barasizura u Rwanda igihari umwuka w'ubwoba urwikekwe rw'intambara bakoze ari agatsiko kabitsanye nako kahiye ubwoba nako karabona uko byagenda kose bwa buhanuzi bwa magayane bwa nyirabiyoro ndetse n'abantu bose bagenda bahanurira ko gatsiko kari ku murembera ndetse bikaba bigaragara neza yuko uko byagenda kose nta kabuza ubutetsi burahirimye. Ubu rero ni gihe cyo kwishimira umwaka tugiye gutangira wa 2024. Nta gushidikanya tuwutegerejemo ibyiza byinshi, muri ibyo byiza impinduka iza ku mwanya wa mbere. Yego. Aba rero nshimira by'umwihariko Perezida Barafinda uburyo ki wagumye gutangaza ubuhanuzi bw'uko agatsiko kazikubita hasi. Yego. Yuko kagomba gusaba imbabazi abo kahemukiye, yuko agatsiko nikadahindura imyitwarire ndetse n'imyifatire yako ku bibazo bya politiki byo mu gihugu. Barafinda wagumye werekana neza yuko amaherezo yako azaba ari mabi. Nibyo. Ubuhanuzi bwawe watangaje ndabyibuka cyane igihe wavugaga ngo amabune y'inkoko ngo keretse agatsiko kikubise hasi kakajya mu ivumbi kakivurugura, nyuma kagasaba imbabazi Abanyarwanda uti niba atari ibyo ngibyo amaherezo y'aka gatsiko azarushaho kuba mabi cyane, abana bako bazabaho impfubyi zo ku mihanda, abana bako bazabaho bagemurira babyeyi babo mu magereza, abana bako bazabaho basabiriza kubera ko imitungo yose mu myaka 30 bambuye impfubyi n'abapfakazi izasubirana beneyo binyuze mu nkiko. Nyuma abantu bose bazi ko batije amarira n'agahinda Abanyarwanda bose uko byazaba byagenze kose muri ino mpinduramatwara, bose bakazafatwa bagatabwa muri yombi, n'abagerageje kugera aho bahungira bakazabazana nabi bari ku manyururu. Byerekana neza ko aka gatsiko kahawe nk'uko wabisobanuye kenshi kuba kagira imishyikirano n'abatavuga rumwe nako nk'uko byari byarasabwe na Anthony Blinken ubwo yazaga mu kibazo cy'ifungurwa rya Rusesabagina. Hari hemejwe ibintu bitanu muri ibyo ngibyo: kureka Abanyarwanda bakagira ubwisanzure bwo guhitiramo umuyobozi ubaboneye, no kuba ingamba zafatwa ziri mu izina ry'inyungu rusange ry'Abanyarwanda kikaba cyari mu bintu bya mbere. Cya kabiri, hari havuzwe ko hagomba gufungurwa Rusesabagina ndetse n'imfungwa zose za politike zifungiye mu magereza azwi n'atazwi. Hagombaga kubaho uburenganzira bwo kureka Abanyarwanda bakisanzura mu byo bavuga, liberté d'expression. Hakaba haragombaga yuko bagomba gushyiraho amatora ku buryo ubutegetsi buva mu maboko y'abasirikare bukajya mu maboko y'abasivile. Icya gatanu, ari nacyo cya nyuma, kwari ugucyura ingabo zo muri Congo. Bitaba ibyo ngibyo, u Rwanda rukaba rwinjiye mu ntambara, kandi iyo ntambara ikazaba ari intambara y'akarere. Agatsiko rero kubera ko muri ibyo byose katabikorwa kavuniye agati mu ryinyo, akaba ariyo mpamvu mubona mu gihugu intambara yicara yica abantu. I Kigali amarira ni menshi, imiryango ni iri kuvuga ko ababo bagwa muri Congo ni benshi, abapfakazi badahabwa uburenganzira bwo kuba bashyingura ibisigazwa by'imirambo yabo y'abantu babo baguye muri Congo, nacyo ni ikindi kibazo.
ubwo rero by'umwihariko uyu nguyu akaba ari umwaka utarabaye mwiza ari ku ruhande rwa FPR Inkotanyi, ariko ku ruhande rwacu kubona agatsiko karabashije gupfukamishwa kakamburwa ijambo mu ruhando mpuzamahanga, abi amanyanga yako ibinyoma ubwicanyi n'ubugome bukagaragarira amahanga ndetse n'ibindi bihugu bindi bikavuga yuko babaye imyaka 30 batuzwe n'ikinyoma, ariko iyo kinyoma kikaba cyaragaragariye kuri bamaze ibihugu bamaze igihe kinini cyane bafatanya n'aka gatsiko kwiba no gusahura Kongo, bikaba byose byaragiye ahagaragara. Uyu ni umwaka tutabura gushimira yuko muri politike hari intambwe duteye. Yego Banyarwanda, Banyarwanda kazi ku ruhande rw'abaruda n'abaruda kazi, nagira ngo dukome dukomereze hamwe kunga ubumwe, gushyira hamwe imbaraga z'ibitekerezo, gusenyera umugozi umwe kugeza igihe aka gatsiko kazaba karangije guhirima, kandi none tukongera kwifatanya n'abanyarwanda bo mu mashyaka atandukanye imitwe ya politiki itari imwe, kugira ngo tubasaba tunabashishikariza guhuziza hamwe ibitekerezo kugira ngo bitworohere kurwanya umwanzi wacu muri rusange. Hamwe rero nk'uko ukunze kubivuga, ya ntero ni imwe, insinzi yacu ni ubumwe no gushyira hamwe. Mukomere, murakabaho, harakabaho leta y'abanyarwanda, harakabaho ubumwe bw'abanyarwanda, harakabaho abaruda n'abarudakazi, harakabaho amahoro, ubwisanzure na demokarasi mu Rwanda no mu karere. Mugire ibihe byiza. Murakoze, murakoze cyane rwose. Namwe mugire ibihe byiza kuri raporo muduhaye yishusho mbonera uko byifashe iby'abantu n'ahantu muri uyu mwaka uko bimeze. Murakoze cyane kandi mugire noheli nziza uno munsi, muzagire n'umwaka mushya muhire uzira umuze n'umuvundo n'ingeso mbi, tugire ibikorwa byiza, ubumwe, urukundo n'umubano mu bantu, mudendezo wa rubanda uzubahirizwe n'uburenganzira n'umutungo we byuzuye kandi byuzuze ubuziranenge bizira gutekeneka.